Yes, bantu banjye, nongeye kubaha ikaze no kubakira ku kinyamakuru cya Tura TV Show. Nizere ko aho muri hose mukomeje kugubwa neza, kandi Imana ikomeje kubambera umugisha kandi ikomeje kubandindira. Ndabizi neza ntabwo ubuzima buba bworoshye, rimwe na rimwe ubuzima burakunda, ikindi gihe bikanga, ariko burya nta mpamvu yo kwiheba kandi nta mpamvu yo kwigunga, kuko burya gukira ni nko gupfa, ntawe umenya aho biciye kandi nta n'umenya inzira zabyo. Ugiye kubona ukabona biraje, uretse ko nawe wabigizemo uruhare kandi washyizemo imbaraga zawe, kuko burya ntabwo wakiryamira ngo ibintu bikwizanire cyangwa se ngo umugisha uturuke mu ijuru umanuke, kuko burya na Bibiliya avuga ngo mukore, ahubwo Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu, kuko niyo mpamvu murimo murasabwa gushyiramo imbaraga kandi murimo murasabwa kwitaho kugira ngo ibintu bigire umumaro ndetse bibashe kuba byagira aho bikura abantu n'aho bibageza, kandi kugira nawe bizakugira umumaro ejo hazaza, bigire n'umuryango wawe umumaro. Rero ndizera ko mumeze neza kandi ndizera ko mukomeje kugubwa neza. Uyu munsi wa none cyangwa se aka kamwanya tuje kuvuga ku kuri Titi Brown ndetse na Nyambo, nk'abantu twamenye, abantu b'aba besto, abantu bakundanye, hit cyangwa se couple igeze guhitinga igafata intera ndende ku buryo abantu batabitekerezaga cyangwa se bamwe batabyumvaga mu mitwe yabo, ndetse babireba nabo ubwabo bikabacanga bikanabayobera. Gusa ariko uyu munsi wa none, nk'uko bisanzwe cyangwa se nk'uko musanzwe mumenyereye, ndabizi nari maze igihe mutambona, ariko ubu ngubu ubwo naje kandi naje nje, kandi ikindi nagarutse, kandi kugaruka nzanye udushya twinshi cyane, nzanye n'ibyiza byinshi cyane. Titi Brown rero, nk'abantu tumaze kumenyera nk'aba besto, couple besto yararangiye, couple besto yashizeho ndetse yavuyeho burundu. Ubu Titi Brown aherutse kugira celebration, aherutse guserebura isabukuru, ndetse ku buryo yitabiriwemo n'ibyamamare byinshi cyane, abantu benshi bagiye batandukanye, ba Franco, ngira ngo murabazi, Franco muri Kimideri, ba Kiramani ndetse n'abandi bantu benshi cyane bagiye batandukanye ubwo yari arimo aserebura. Ariko hakaba hari umuntu utarigeze uboneka bita Miss Nyambo, cyangwa se tumaze kumenyera nka Nyambo Jessica ukina amafilime, mu besto wiwe ndetse abantu bakundana, kuko twese turabizi ndetse twari tuzi yuko bazanabana ubwo bagendaga ahantu hose bari kumwe, imipira yabo iki, wavuga ngo besto, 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 akaba besto. Titi Brown rero ntabwo yishimye, ntabwo yishimye muri iyi minsi, ndetse navuga ngo ntabwo ameze neza. Gusa ariko kutamera neza ntabwo ari uko bamwanze cyangwa se ari uko byageze, kuko Titi Brown afite hit ndende, kandi si uko yahiga umukobwa ngo amubure, ahubwo burya biterwa n'igihe, kandi biterwa n'igihe cyangwa se n'icyo umuntu afite. Gusa kugeza magingo aya ngaya, kuri uyu munsi wa none, ntabwo Titi Brown arimo arakundana na Nyambo, ndetse ntabwo bya bintu by'agahararo, bya bintu byo kugendana, bya bintu bivuga ngo besto adahari ngo nta muntu wanandukanya nawe, besto, besto byararangiye. Ntabwo ubu besto bukirimo buravugwa hanze aha ngaha, ntabwo couple ubu besto ikigezweho, couple ubu besto wapi, kuko ubu besto burangirana n'igihe, ndetse ubu besto bugira igihe cyabwo bukarangira. Ndetse ngira ngo mu minsi yashize mwagiye mubona inkuru zigenda zibavugaho, zivuga yuko baba baratandukanye cyangwa se baba barashwanye. Abantu benshi babishidikanyaho, abantu benshi bagenda babitindaho, abantu benshi bumva ntabwo bishoboka cyangwa se ntabwo barimo barabyumva, ariko kwari ukuri, kandi yari inkuru ya nyayo, yari inkuru mamo, yari inkuru itari imbarirano, yari inkuru itari pirate. Ubwo Titi Brown yari yagize celebration rero, abantu benshi bari bazi yuko Nyambo ariho hantu ari buze kongera kugaragarira, cyangwa se ariho hantu bari buze kongera kumubonera ari kumwe na Titi Brown, bishimye, bafite umunezero nk'uwa mbere cyangwa se nk'uko byahoze. Ariko byatunguye abantu benshi ndetse bicanga abantu benshi cyane, kuko babonye Titi Brown mu bantu yagize na mukobwa witwa Nyambo Jessica wari uhari, na Nyambo Jessica wigeze uhagera, ahubwo Titi Brown hajemo abandi bakobwa bagiye batandukanye, nk'uko muri kugenda mubibona ku mafoto. Hajemo abakobwa benshi benshi cyane, ndetse abamama, abazungu, abaki bose, ariko Nyambo Jessica ntago yigeze agaragaramo. Ngira ngo ni nabyo benshi byabateye urujijo, babyibazaho, birabacanga ndetse biranabayobera cyane, birabayobera sana. Baravuga ngo noneho byanga bikunda za nkuru zavuzwe cyangwa se ya nkuru yavuzwe byaba ari ukuri, byaba ari ibya nyabyo, ntago bano bantu bakiri gukundana, ndetse nta n'umubano bagifitanye, nta communication ikiri hagati yabo, kuko ibyabo burya birangirana n'igihe. Ariko ndagira ngo mubwire ngo ntagahora gahanze kandi nta ngoma igihoraho. Burya twebwe hari ibintu tuvuga nkaho tubona yuko ari iby'ukuri, ndetse cyangwa se kuko hari ibyo turi kubonesha amaso tukabasha kuba twabihamya, nyamara mu by'ukuri atari byo, kuko barebaga Titi Brown yarebaga iriya couple yabo akabona wapi, akabona ntabwo iriya couple izavaho, ariko burya. Nta ngoma idacika kandi nta bwami butajya bugira gute, nta bwami butajya buvaho. Titi Brown rero ngayo nguko, muri celebration yiwe habuzemo umukobwa bita Nyambo Jessica, kuko ukurikije amafoto yose yafashwe cyangwa se urebye video zari ziri kubera ahantu yari yakoreye celebration yiwe, Nyambo ntabwo yigeze agaragara, ndetse nta no mu muryango we wigeze ugaragara, kuko murabizi kuko ntabwo umuntu waba umukunda ngo habure n'umuntu wawe uhagera cyangwa se habure umuntu wo mu muryango wawe uhagera, kuko ngira murabizi bari bafitanye umubano muremure, bari bafitanye umubano ukomeye cyane, umubano aho bari batangiye kujya bajya gusura n'abantu, bakabashyira ibintu byinshi bigiye bitandukanye, abana b'abakobwa, ndetse bakajya gufasha abakene mu byaro bigiye bitandukanye. Umukene utifashije bakagenda bakamufasha, kuko yari couple ifite urukundo, yari couple irimo irakundana, ndetse yari couple inezeza abantu benshi cyane, yari couple abantu bose bishimira, aho buri muntu wese aho yabaga ari undi nawe yabaga ahari. Ngira ngo murabizi ko Titi Brown yari amaze kwinjira no mu bintu by'amafilime, uretse ko n'ubundi ntabwo byarangira aho ngaho bamaze gushwana, ko Titi Brown yakomeje, hari filime yigeze asohora, hari amafilime menshi yasohoye kuri channel yiwe, ngira ngo benshi mwarayabonye, kandi zari filime nziza cyane abantu benshi bagiye bakunda, kandi zari zirimo na Nyambo. Ariko burya ibyabo kugeza kuri ubu ngubu cyangwa se kugeza magingo aya ngaya, ndagira ngo nkubwire ngo inkuru zabo ntago ziri kuvugwaho rumwe n'abantu. Abantu benshi basa nkaho bari baranabiretse, ndetse bari baranabicecetse, ariko ku bwa gitaramo Titi Brown yari afite, nta giti gitaramo, kuko burya ikintu cyitabiriwemo n'abantu benshi bakazana impano zigiye zitandukanye, burya kiba ari igitaramo. Nubwo yari arimo aserebura isabukuru, ariko ntabwo kuba Nyambo atarahageze byari byiza, ntabwo byanejeje abantu, ntabwo abantu bose byabanyuze umutima, ndetse nta nubwo byigeze bibakora ku mutima, kuko byari ibintu bibabaje, kuko kubona umuntu w'umubesto, ndetse umuntu uvuga ngo na chéri wawe wamureka ariko ukagendana na besto kubw'inama, kubw'urukundo, kubw'ubwumvikane, kubw'amahoro aguhesha, ndetse no kubwo kubaka umutima, ntabwo kuba ataragaragaye aho ngaho mu gitaramo cyangwa se muri celebration, navuga ngo ntabwo ari byiza cyane, kuko hajemo ba General Benda, haza abantu benshi benshi cyane bagiye batandukanye, ntabwo wabura umwanya, kuko na Kiramani ubwe mwenyewe yarahigereye. Ntabwo wambwira ngo umuntu mukundana cyangwa se umuntu wawe yabuzemo, ni ikibazo gikomeye cyane, ndetse navuga ngo ni ibintu bitari byiza, ni ibintu bibabaje, ni inkuru zitanezeza buri muntu wese. Ngira ngo nawe uri kubyumva, nimba wari usanzwe ukunda Titi Brown ndetse na Nyambo, nimba wari usanzwe ukunda couple yabo, ntabwo bino bintu byaba bikunejeje, ndetse nta nubwo byaba binejeje. Ndetse abafana benshi cyane mu makomenti yabo, za commentaire bagiye batera, bagiye bavuga yuko kuba Nyambo atarimo, kuba Nyambo atari kugaragaramo, ntabwo bino bintu binejeje, ndetse nta nubwo ari byiza, uretse ko harimo n'abagiye bavuga ngo Nyambo si kamara, nta mvura idahita, Nyambo ntabwo ari paracetamol, nta bukwe bwabaye, ndetse nta n'ibyacitse byigeze bihagaragara, niyo mpamvu atigeze agaragara. Kandi ikindi, biravugwa yuko bishoboka ko Nyambo yaba yari afite akazi kenshi, yaba yari afite ibindi bintu ahugiyemo bifite umumaro ndetse bifite agaciro kenshi cyane kuruta uko yagera mu gitaramo cya Titi Brown. Biravuga ko rero izo ngizo zaba arizo mpamvu zatumye Nyambo atarimo arahagera. Gusa ariko ngira ngo ntago byaba ari ibintu byiza cyane, kuko nkurikije uko couple yabo yari imeze, nkurikije uko bari bameze, nkurikije urukundo rwari ruri hagati yabo, umwe yambara umupira uriho Titi Brown, undi yambara Nyambo Ndeba Besto. Mu biganiro bagendaga bakora ba Besto, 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 ntabwo yigeraga abura. Ngira ngo mu biganiro byinshi mwagiye mubona bari bafite urukundo, kandi ngira ngo ni ifoto murimo murabona rwose ni ifoto y'ibyishimo, ni ifoto y'umunezero, ni ifoto igaragaza wagira ngo ni Jumongo na wa mukobwa. Rwose urabona ko ibintu ni byiza, ni byiza cyane, n'izuba ryari ryigereye aho ryakagombye kuba riri cyangwa se ryaba rihagaze, ryari riri mu gitereko cyaryo, ryari riri mu isanzure. Ariko Banyarwanda, Banyarwandakazi, ndagira ngo mbabwire ngo burya urukundo uko rwaba rungana kose, igihe kiragera rugahagarara, kandi buri muntu wese kuri iyi si aremwa afite uwo yaremewe. Rero ndagushimiye wakomeje gukurikirana ikinyamakuru cya Tura TV Show, ukabugejeje aka kamwanya cyangwa se aya masaha ukiri kucyumva. Komeza kugubwa neza, kandi Imana ikomeze kubana nawe, ikomeze kukureba icyoroshye, ukomeze kwihangana ndetse ukomeze kugubwa neza. Nimba wari umufana wa Titi Brown ndetse na Nyambo ku bwa couple yabo bari bafite, ukomeze kwihangana, mu basengere kubera Imana. bizongera bigaruke kandi bizasubiraho. Nimba rero ari ubwa mbere ugeze kuri iki kinyamakuru, nakubwira ngo kanda subscribe, kora like, share ndetse na comment, kuko biradufasha kandi ikindi biratwubaka. Nka mukomeze kugubwa neza kandi Imana ikomeze kubandebera icyoroshe. Dusubire mu bindi biganiro. Shalom shalom. Icyari kinzanye nyamukuru ni ukugira ngo mubwire ngo Titi Brown na Nyambo, urukundo rwabo it's over.